Mwiriwe abateze amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose mu biyaga bigari ndetse n'ahandi ku isi. Ihuriro nyarwanda rishya rikorera hanze y'u Rwanda ritavuga rumwe n'ubutegetsi New RNC ryaraye risohoye itangazo riregamo bamwe mu bategetsi b'u Rwanda icyo ryita jenoside yakorewe abanyarwanda b'abahutu. Ni ku nshuro ya mbere umuyobozi w'iri huriro riherutse kwicamo ibice bibiri Dr Theogene Rudasingwa ashinja ibirego nk'ibi bamwe mu bategetsi b'u Rwanda yahoze akorana nabo mu myaka 6 ishize mbere yo guhungira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Navuganye nawe ntangira mubaza impamvu basohoye itangazo muri iki gihe. Uko uyu muryango tumazemo imyaka 5 wari uteye wa RNC habayemo ibintu bya compromise bituma hari ibintu mbese wumva mutumvikanaho ukavuga utereka mbende cyaho wenda ikindi gihe kizavuka ku buryo twabikora. Kuri bamwe rero muri twe nkatwe twasinye iri tangazo ubundi twari twarishyizeho censorship mbese kuniganwa ijambo. Ubu ngubu rero kuva twitandukanyije n'abari abo twatandukanye nabo twumva igihe ari iki cyo kuvugisha ukuri. None ko tuzi ko umuryango w'abibumbye cyangwa se inkiko ari bo bonyine bemeza jenoside, tukaba tuzi ko ntaho umuryango w'abibumbye uvuga ko hari jenoside yakorewe abahutu, mwebwe mufite bushobozi ki bw'amategeko bwemeza ko iyi jenoside yakorewe abahutu? Icyambere nuko tumaze igihe y'abantu babishyizeho umwete n'ubushake bakareba ibyo umuryango mpuzamahanga wagiye uvuga cyane cyane n'iyo Loni, ukareba amaraporo yagiye akorwa nubwo amwe atagiye asohoka cyangwa se ngo abyemeze, ariko iyo uciye muri mapping report ugaca mu maraporo ya uwitwa Robert Gato, ugaca mu maraporo yakozwe na ba Robert Garsoni, ukareba nyine byabaye mu Rwanda bya Kibeho hamwe n'ibyo tuzi, ibyo bitwereka yuko tubona harabaye genocide. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko dusaba nyine uwo muryango mpuzamahanga cyangwa se amahanga akwiriye gukora ibishoboka byose kugira ngo abo tubona bavuga muri ayo maraporo kandi natwe bishingiye ku buhamya bwo dufite ko iyo miryango mpuzamahanga ikwiriye kuba yashakisha uburyo babazwa icyo cyaha bakoreye abahutu. Mbibutse yuko abatwumva kugira ngo iriya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ishobora kwemerwa, twamaze amezi icyo gihe nari umunyamabanga mukuru wa FPR tuvuga ngo habaye jenoside abantu badashaka kubyemera, harimo n'abo iki gihugu cya Amerika ntuyemo. None Bwana Rudasingwa, ayo maraporo yose uvuga, izo mapping report nta nimwe yari yemezwa n'umuryango w'abibumbye. Ubwo rero icyo nanjye mvuga nuko ari uburenganzira bwacu nk'abanyarwanda kubivuga kugeza igihe ayo mahanga azemera ibyakorewe abo bahutu, kuko abanyamahanga ntabwo bajya bashaka ko ibyitwa genocide kuko iyo umaze kubyemera hari inshingano zo gufite kubikurikirana. Ariko iyo uvuze ko ari jenoside yakorewe abahutu, kuko jenoside irategurwa, jenoside ishyirwa mu bikorwa na guverinoma, ubwo yakozwe nande iyo jenoside? Iyo jenoside abayikoze twabanditse, abayiteguye twabanditse, baranditse aho ngaho sinshaka kubisubiramo amazina ariko aranditse. Ibyuko byakwemezwa ko ari bo, ibyo twebwe tubishyize hanze. Ubwo wenda bizamara umwaka umwe, imyaka 2, 5, 10, amaherezo ayo mahanga uvuga niyo azashobora gushyiraho uburyo icyo kintu kizemerwa ko ibyo tuvuga ari ukuri ko hari jenoside yakorewe abahutu. Mu itangazo ryanyu muravuga ko byakozwe n'abantu bari muri FPR ndetse muri leta yo muri 1994, ariko iyo leta namwe mwari muyirimo. Kuki ubivuze aka kanya Bwana Rudasingwa? Igituma mbivuze sinashobora kubivuga nkiri muri iyo leta. Kubera iki? Wagira ngo nyiri muri leta ya Kagame nkavuga ngo iyi leta ngo yakoze jenoside, icyo ni icyambere. Ariko icyakabiri none nimbuzi ko ari ukuri kucyo utakwemera gushyira ukuri ahagaragara kabone nubwo wagupfira. Noneho ndabivuze kuko ukuri guca muziko ni gushya, niko abanyarwanda bavuga. Nge sinzigera ntinya kugera imbere y'urukiko urwo ari rwo rwose ruzaba rubaza ruti Rudasingwa nawe muri 1994 wari muri iyo leta, ibyo uzi niki, ibyo wakoze niki, byo nzisobanuraho. Theogene Rudasingwa twavuganaga ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twagerageje rero kureba icyo leta y'u Rwanda ivuga kuri ibi birego, ariko ntabwo twashoboye kubona uwo tuvugana.